bateze wowe urinde ndi rudatsikira mfite umuheto niko kera twivugaga hakaba n'ubwo ukiri ikivugo kirambuye cyane ariko ngarukirije aho ngaho icyo kivugo ubundi izina ni Martin Mudendere padiri w'umuyezuwite wo muri regiyo ya Rwanda Burundi kandi ubavugisha akaba ari we umaze gushyira mu kinyarwanda imyitozo ya roho ya Mutagatifu Ignace wa Loyola. Nimugira ikindi mukenera kuri iyo ngingo muzambaze. Mu by'ukuri muri icyo kibazo harimo igisubizo. Imyitozo ni imyitozo. Iya roho ikaba iya roho. Kandi ikaba yaranditswe kuko na Mutagatifu Ignace wa Loyola ikaba agizwe na nimero 370. Ignace kandi ubwo icyo kibazo aragisobanura muri ziriya ngingo enye z'ibanze za annotation. Urumva n'iryo jambo akubwira no kubanza kwitegereza neza akakubwira ko iyo myitozo ya roho isa nk'imyitozo y'umubiri kwa kundi umuntu yuruka. Mbese mwarabibonye no muri iki gihe cya covid hari abakina hari abatera kugira ngo bamererwe neza. No myitozo ya roho arakubwira iyo myitozo ugomba gukora kugira ngo umererwe neza uhumeke neza roho yawe imererwe neza ndetse akakubwira n'ibyo wifashisha kugira ngo uyikore. Hanyuma kandi akakubwira nuko ugomba kubigenza iyo utanga iyo myitozo cyangwa se n'iyo uyihabwa, ukwitonda ukwitegura kwakira Yezu Kristo ishingiyeho iyo myitozo ya roho. Cyaje ku buryo bwinshi ariko bufitanye isano. Cyaje cyane cyane igihe natangaga za exercice spirituel mu Gifaransa. Ari mu minsi 30, ari mu minsi 10, ari mu minsi 8, ari mu minsi 6, ari mu minsi 3, ndetse yewe no mu munsi umwe hari ubwo nifashishaga exercice imwe tuvuge nka principe fondement ukayicamo 2 cyangwa 3 cyangwa 4 ariko bigaterwa nabo nanone wabibwiraga kuko hari ubwo bavugaga bati warukwiye kubishyira mu kinyarwanda abahabwa iyo myitozo ariko hari abasabaga ko tunabisobanura nyine kuko hari amagambo yumvikana mu Gisipanyolo ariko washakisha mu rwatubyaye ugasanga bitumvikana byibuze kuri buri muntu wese. Hagati aho maze gukora experience usibye ko hari n'abayezuiti bansabaga bagiye gutanga za retraite batese uriya mwitozo wawuvuga ute mu kinyarwanda nkabibabwira. Nyuma yaho rero regional ubwo aza kunsaba gushyira mu kinyarwanda iriya myitozo yose 370 ya Mutagatifu Ignace. Ariko kandi noneho byaranahuriranye n'ibindi bintu byiza. Urabona nka les 4 préférences apostoliques universelles, PAU, préférence apostolique universelle. Ingingo z'ingenzi umuryango w'abayezuiti twahisemo mu 2019 kandi zireba ubutumwa dushinzwe nk'intumwa apostolique nyine kandi ku buryo bwa rusange bwa universel. Muzi ko ingingo ya mbere ari exercice spirituel, igakurikirwa n'iya kabiri yo kwita ku babaye no kubakene no kubavuganira, hagakurikiraho iya gatatu y'urubyiruko kugira ngo rugira amizero y'ejo hazaza, hagakurikiraho iya kane iriya ivuga ko dusangiye isi imwe tukaba turi abavandimwe turi umuryango umwe tugomba kuyirengera mu cyo bita ecology, ni ukuvuga ni inkuru nziza
igomba gutunganya inzu yacu dutuyemo twese kugira ngo ibe nziza. Kandi bihuye n'uyu mwaka tugiye gutangira mu kwezi kwa gatanu ku itariki ya 21 twibuka konversiyo ya Inyasi. Sinzi ukuntu nyavunagura ariko ndagerageza. Nakubwiye ko nagendaga nkora tradition ya za nimero zimwe na zimwe cyane iyo nasangaga zikomeye. Hanyuma nza gutangira guhindura nyine izikomeye zose. Ariko hagati aho hari nizo nohereje abavandimwe bo muri Kigali. Banza narabanje kubohereza imwe. Ntimugerageze mukoreho namwe mwumve. Ngira ngo bakozeho barashya. Hari nabo twahuye barambwira ngo bya bintu ni amakwe. Hanyuma ndakomeza ibikomeye byose uko nabitekerezaga jewe. Mbirangije nsubira inyuma ntangira gukora tradition y'ibyoroshye, y'ibyo nabonaga byoroshye. Hanyuma ariko nza kubishyira hamwe byose kandi nkajya nitegereza texte mu ndimi zindi zinyuranye, cyane cyane iz'ibanze. Cyane kandi nyuma yaho bimaze kurangira byose uko ari 370 imaze kubishyira hamwe ari ibikomeye ari ibyoroshye uko nibwiraga jewe, nza kwiyambaza abavandimwe 3 batuye mu ngo zacu, urugo rwa Kristo n'urugo rwa Regional n'urugo rwa Kibagabaga. Baraza baranyunganira bashyiraho ubugororangingo, nanone tubona indi traduction. Hanyuma kandi nifashishije muri urwo rugendo inyandiko zibanze najyaga nterera akajisho mu nyandiko z'Ispanyol n'iz'Ikilatini n'iz'Igitaliyani, ntaretse nanone iz'ubu ngubu arizo twakoresheje kuva turi abana turi muri novisiya, ari Igifaransa ari Icyongereza ari Igitaliyani ari Ikidage. Hari ubwo nabwo najyaga nsanga ubwabwo bigungana ku ijambo imwe cyangwa ku intorero imwe nka 365. Hari ubwo yireba mu Gisipanyoro ugasanga ntabwo ihuye no mu Gifaransa, wareba mu Gifaransa ugasanga ntabwo ihuye no mu Cyongereza n'ibindi. Ariko hari icyo byatumye noneho niyemeza gukora, ntangira kugendera ku ngingo enye z'ingenzi. Nabivuga nko mu Gifaransa: la fidélité à l'original, la créativité du traducteur, la polysémie du verbe et la compréhension du lecteur moderne. Kuba fidèle ku nyandiko zibanze nuko nyine baba bagusabye kuba traducteur. Kuba traducteur nanone nuko babaye traducteur ariko araho bigera bikanga pe. Ni nk'iyo umuntu akubwiye mu Kinyarwanda ngo nyicira ijisho bati bishyire mu Gifaransa, ntushobora kuvuga ngo tuwe mwa moneye. Ugomba kurema. Hari aho rero usanga Igisipanyol kigomba gushyirwa mu Kinyarwanda ku bundi buryo. Sasa la créativité du traducteur. Ariko hari ubwo usanga nanone bikomeye ukareba uti Nyagasani ndabivugane ko Inyasi yagiye abona amagambo anyuranye kandi byose ngewe nkabona bisa mu rurimi rwacu. Bakubwira la loi uti ni itegeko, bakubwira le commandement uti ni itegeko, bakubwira précepte uti ni itegeko, bakubwira observance uti ni itegeko, bakubwira irindi ngini nka 6 cyangwa se voir, regarder, observer, remarquer, constater, méditer, contempler. Icyo gihe wirinda gukoresha ijambo rimwe hose ngo ubona. Hari aho ugera ugahimba ukarema. La créativité du traducteur. Hanyuma noneho ukaza kureba ko jewe numva mbyumva nagize amahirwe yo kwiga wenda izo ndimi
cyangwa se gukora izo exercice mu rugo, uzabisoma azabyumva, ugakora uko ushoboye kugira ngo azabyumve. Ndanabitekereza cyane muri deuxième édition tuzakora kugira ngo nzarusheho kuba proche directeur moderne. Yego, twabihaye rero les compagnons ibyo byose babisubiramo ku buryo bunyuranye, hanyuma turongera tubiha abandi, barongera barasoma, barabivugurira. None mu minsi mikeya abakifuza icyo gitabo kigiye kuzabageraho, ni ukwihangana. Agatinze kazaza n'amenyo ya ruguru, kandi mushonje muhishiriwe. Ubutumwa buroroshye kandi nagiye mbutanga na mbere yaho. Bazanyunganire, nibamara kugikoresha bajye bambwira bati iki ngiki cyari gikwiye kuvugika gitya. Ikindi bazumve Roho Muhoza, Roho Mutagatifu w'Imana, kuko biriya bazakoresha ni exercice spirituel, ni exercice za Roho. Bazamutega amatwi, abafashe gukurikiza Yezu no kumwiga ingiro n'ingendo, barusheho kwitagatifuza, bazagende batagatifuza n'abahuye nabo bazagenda bahura bose. Mu by'ukuri icyifuzo cyanjye nagishyize mu ntango y'icyo gitabo mu paji ya mbere, maze gushimira abamfashije, nshimire kuko bampaye umugodoko ukomeye, tugera kuri iyi ngingo n'iki gitabo tubifatanyije mu izina ry'Imana. Ibwo rero ndabanje kubashimira, naho abazagikoresha nabo ndabavuga nti icyo mbifuriza ni ukuzatega amatwi Imana, bakayumva, bakayikurikiza, bakayiga Yezu ingiro n'ingendo, maze bagasugira, bagasabwamba, bakagera ku ntego Inyasi yateganyije ubwe. Abazakoresha icyo gitabo rero nicyo mbifuzaho. Ariko ndagira ngo nsoze mbakorera ka surprise. Nibamara no kukibona, hari akandi mbararikiye, kuko hari uburyo bwo kwiga exercice spirituel dans la vie courante. Ukoresheje Bibiliya, ugakoresha structure ya ziriya exercice spirituel, cyangwa se ukareba exercice spirituel ukarebamo ingingo nyinshi zinyuranye n'abantu benshi banyuranye, nk'uko twabona Bikira Mariya muri exercice spirituel de Saint Ignace, kuva muri préambule, muri point, muri colloque, etc etc. Ariko hari n'akandi nshaka kuzongeraho nifashishije principe et fondement, nayise ngo ikubitiro n'ishingiro. Hari akaririmbo nshaka guhimba nyishingiyeho, ndagira ngo mbicisha amasiko, hanyuma muzakumva ikindi gihe. Kandi nabishyize muri ritime y'Ikinyarwanda n'Ikirundi, ni ukuvuga byagiye mu muco w'u Rwanda. Ikubitiro n'ishingiro Imana rurema, ikubitiro n'ishingiro n'Imana rurema, Imana y'urukundo n'ikubitiro n'ishingiro. Tugereje aho ibindi ubundi hasigaye naho bataha. Imana ibarinde ibaragire, ibakomeze ibashoboze, ibahe umugisha uhoraho kandi udakama, uko bwije n'uko bukeye, iteka rizira iherezo. Turabisabye ku bwa Yezu Kristo umwami wacu.